ikazo dukurikirano kuri Gringo TV show nkuko bisanzwe nitwa Gringo. Imuso wa none rota afite inkuru idasanzwe, inkuru yihariye, dore ko kuyibona byari intambara, byari urugamba, kuko ni ibintu byabanje guhishwa cyane kugira ngo biteta byahagaragara kuri social media. Gusa imuso wa none Gringo TV show tuba twahakubereye, ariyo mpamvu kunza kwizeza rero ibintu byiza bitandukanye. Inkuru nayo ndi rero ni inkuru iri kuvuga ku rukundo rwa NIYO BOSCO. NIYO BOSCO imuso wa none ari mu rukundo nyuma y'igihe kinini cyane yihiringa agerageza. Gusa imuso wa none byaje gukunda, aho rero yakundanye n'uyu mukobwa mwiza murabona muri aya mashusho, bikaba bivugwa yuko ubukwe bwabo nabwo bwaba buri vuba ahangaha, kuko bari mu munyenga w'urukundo. So guys, this is the nice thing, kubona umusani wacu umunsi wa none nawe agiye kwandika amateka, akaba agiye kushinga. Ni inkuru nziza, ni ibintu bishimishije cyane, dore ko biba bigoye cyane no bitewe na kondisiyo we ubwo arimo, ni ibintu bitamworoheye cyane. Ndakeka muri kubona byo muri video bishimye, bishimanye hagati yabo rwose, gutera jokes basetse, mbese urabona ko ari ibintu byiza bishobora kuba bigiye no kuzamura uyu munsi wacu bikamushyira ku rundi rwego, bitewe n'uko umunsi umunsi azajya aba ari kwinjoyinga life, ari kuba muri enjoyment. Mbese ni ibintu byiza twese turimo turabibonesha amaso yacu. Ibi byose rero akaba bimaze kuba nyuma yuko uyu musore NIYO BOSCO avuye muri Reboya, Emirene akaba agiye muri Kina Music. Saya ibingibi barirwa nkaho ari blessings ari kugenda abona, bitewe n'uko yaba nanahiririye n'ahantu heza, dore ko gutandukana kwe na Emirene kutavuzweho rumwe, bagiye bagira ibintu byinshi agenda bivugaho, bavuga yuko Emirene yamuryaga amafaranga n'ibindi byinshi bitandukanye. Ibya Emirene rero siyo ntego yacu uyu munsi wa none. Intego yacu uyu munsi wa none ni ukubabwira ku nkuru y'urukundo ya NIYO BOSCO, kandi namwe nk'uko muri kubyibonera muri iyo video murabona ko ari ibintu byiza cyane bishimishije. Umusore wacu NIYO BOSCO rwose abonye amahirwe adasanzwe mu buzima, ari no mpamvu muri kubona ko yishimye yanezerewe. Ngayo nguko rero iyo niyo nkuru twari dufitiye ku bijyanye n'urukundo rwa NIYO BOSCO. Andi makuru tuzakunze kujyana tuyakurikirana umunsi ku munsi tuyabagezaho bitewe na levels ahagiye agera, ibigezweho n'iki byose kuri iyi nkuru y'urukundo ya NIYO BOSCO. So stay tuned, mujye kumeza mukurikirane iyi sheni ya Gringo TV show, kuko ni imwe mu sheni ibizeza yuko tugiye kubagezaho amakuru meza yizewe kandi y'ukuri. Kora subscribe rero utarayikora, bityo ubashe kubana natwe umunsi ku munsi, ndetse n'amakuru meza kandi yizewe ntakagucike. Ciao ciao, mukomeze mugire ibihe byiza.